Izuba ni iki? Uzi ko umva, noneho iri si izuba, riraje rimene twadutunga agahanga. Reka wagiye kakunsetsa koko, ubu wiyemeje kuzatuma bambaga imbavu koko? Ngo ngusetsa imbavu se? Ahubwo se wari bwigere ubona ngukinaho? Sinabyaye ngo ndakumva. Umva kandi arongeye. Imbavu. Ariko mfite umugabo, mana yawe! Eh? Noneho watewe n'ibiki kuri kunsetsa bikabije? Oya, ni ngombwa, ugomba guseka. Ahubwo uri kuva uvuze udutungo, uranyibuza udutungo ngo nutuye. Udutungo? Eh. Twa tundi bajyaga bahimbiraho ngo tugire urwererane rw'amenyo. Ariko mana yawe! Eh? Ahubwo uvuze ibyo uranyibutsa nanone, uribuka wa mukino wa sinabyaye twajyaga dukina, ukuntu abana b'abahungu amenyo yendaga gushira mu kanwa? Eh. Ngaho mu mutwe sinakubwira ibisebe, ngaho amavi yarabaye nk'ay'ihene. Ukavuga sinabyaye. Eh. Njyewe ahubwo yari igiye kuzampitana. Wasangaga impeshyi yose, umva, amavi yarakomaguritse, imirundi iriho ibisebe, ariko icyitwa amagacyo Oya, njye ndabyibuka ukuntu ababyeyi bahoraga kwa muganga, batujyana kwa muganga, amavi yarakobotse, Eh. yabaye nk'ay'ihene, ni ukuri pe. Eh, ariko rero hari akantu nibutse. Uzi ko twahereye mu biganiro n'ibintwanwa, nigeze kumva akantu kavuga nka message muri telefone. Eh, reka nze njye kureba. Wibagiwe. Reka turebe iyo message. Reba uko bimeze rwose. Eh. Naho ubundi rwose yamba, sinabyaye twarayikinnye koko. Umva, gusaza ni ugusahurwa pe. Mama Ganza, wibuke kunzanira n'agatebe nimuke hano, ndabona akazuba kari kuncana mu maso. Yego, reka nkazane. Eh, banguka, banguka. Kamuzanire wicarane, nkuzanire n'indi nkuru nziza. Ehe. Mugabo mwiza, nkubwire inkuru nziza. Ngaho rero kagira inkuru. Umva, ufite amatsiko? Cyane ahubwo mbese. Wagira ngo habaye Wantindiye, wantindiye. Iyo message Bigende ni bite? iki? Habaye iki? Fora. Barindira umperuka. Ntago wabifora. Ikarizo ziba ari nyinshi, wasanga ari mama wawe ukohererera akantu. Aya, reka nkumare amatsiko. Eh, wiki. Ayabonye. Yewe we! Oya, urebe neza. Iki? Mbega ibintu byiza, yewe we! Umva, noneho ndemeye, wa mugabo wanza bamubeshye. Ariko se ubundi mukagira Imana mwe, amafaranga n'ibibazo dufite muri uru rugo. Umva kandi. Sinzi ko biri butworohere. Ariko se papa ga, kuko ko ufite ibibazo byawe nanjye nkagira ibyanjye kuko, chéri, tuzi ko uri umugabo mwiza kandi nkunda, kandi ngewe nubwo nahembwe menshi aruta yawe, ntabwo ibyo nabyitwaza, mugabo mwiza, ngo bimbere icyambu cyo kugusuzugura. Ya, ntabwo nabyigera rwose. Ngo kuri rwose nanjye ntabwo ibyo ngibyo byambabaza, kuko byaba bishimishije cyane, ahubwo byashimisha cyane kurushaho. Si wumva? Eh, ahubwo ni ugushaka ukuntu rwose iyo gahunda tuyitunganya neza, Ahubwo si byo se? Cyane rwose. Ahubwo nubwo ibibazo bitajya bishira, ariko tugomba kwiga uburyo nyine twabigabanya. Ahubwo kandi sutame tuyapangire. Ni ukuri. Ndumva buri uko nyine twajya tubona ari amafaranga, twajya tureba uburyo tugura byibuze agatungo tukagashyira hano, wenda katazaturamira nyine igihe byagoranye. Ndumva twahera nko ku gakoko gatera amagi, Ganza wacu akajya abona igi byibuze, Aho akabona imirire ndagushyigikiye. myiza. None Niko se byumva, mugabo mwiza? amafaranga y'ikimina wayibitse? Yaba nayakuyeho kare. Wabyibagiwe. Aya mba nayakuyeho. Wari wabyibagiwe. Aya, ikimina ni ikintu cyo kubahwa, mba nayakuyeho kare, nabanje kuyashyira ku ruhande nyine, ibindi tubipangire ko yo ari ku ruhande. Naho ubundi aya mafaranga rwose ntabwo nari nyiteze, ntabwo Yewe. nari nyiteze. Aha aya mafaranga avuye ni impano y'Imana, ni impano pe, ni ya mpano bavuga. Ngaho. Ahubwo twebwe ndabona tuzatuboneraho abandi baburiye, ni ukuri Nicyo pe. rwose Ahubwo pe. dukwiye kujya tujya gusenga noneho kenshi bishoboka, tukegera Imana cyane mu bibazo byacu. Ahubwo babafundi bubakaga kagafondasiyo kwa profesa, buriya yarabahembera. Ahubwo nari nibagiwe kuguha agakuru. Wa bufundi munini niwe twajyaga dukorana nyine hariya kwa porofeseri, yarambwiye ngo aho porofeseri atuye ni ibibazo bisa, abaturage bose abarimo imyenda y'uruhumbirajana rw'ibihumbi. Ngaho nyumvira, ni mu nyumvira. Eh? Ntabwo rwose, umva, ntawe umuvuga neza, ntawe umucira akari Buriya niko umutego. ateye. Ngo niko ateye. Ewe, turatombeye kuba tunayabonye. Ni ukuri pe. Iyi ni amahirwe cyane. Ubundi igihe nari nzi ko rwose byarangiye n'ubundi igihe cyari gishize, cyari kinini, ariko uzi ko ntakibuka n'itariki twatangiriye. Ewe, haciyemo igihe, nanjye rwose nari nangiye kwiyakira mvuga ati ntayo tuzabona. Ni ukuri rwose, umva, ahubwo tuve muri ayo Nabyibutse dutangire kera. ibikorwa byacu hakiri Cyane kare. rwose. Ko bimeze ubwo, reka tutangire tubishyire muri gahunda. Ngaho gerageza. Ndabona mutangiye no Gerageza ushyire mu bikorwa. No. Ndabona umunsi uciye ikibuda. Cyane. Nkumbuye umwana twareranwe, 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 nkumbuye umwana twareranwe. Olivier. Kingura, kingura, kingura. Gusa ari jye nawe, ninde wubatse ino nzu? Mwebwe, papa. Ari jye nawe, ninde ubereye undi se? Ni wowe, papa. Urabisubiramo erega, nta n'isoni. Urumva umaze kuba mukuru ku buryo njyewe nkomanga inshuro zirenga eshanu zose utanyingurira, nta soni? Umva rero, warangije kwiga, urabyumva? Warangije kwiga, nta mico mibi nshaka hano iwanjye, uranyumva? Bitari ibyo rero, niba udashaka kugendera kuri gahunda zanjye nguha, ubwo nawe icyo ugomba gukora uracyumva. Uranyumva ariko? Ndabyumva. Uranyumva? Udakeneye kugendera kuri gahunda ngewe ubwanjye nguha, icyo ugomba gukora ubwo uracyumva nawe. Papa, ariko mumbabarire pe, ni ibi bikuteri nari nambaye, ntabwo nari nabumvise. Ibi écouteurs. Numvise watangiye kwigira umuntu w'umusaza cyane, uririmba za kara hanyuze boshye wari uhari. Uruhande rumwe ndakumva, ariko ugomba no kumenya uburyo ugomba kubyitwaramo neza kurushaho. Papa, gusa nyine ntabwo bibera mu ruhande. Kubw'impamvu nyine. Umusaza ko mbona yabaye hatari, banza yamuvumbuye tu. Shira arampamagaye, Mana yanjye, wasanga yahageze. Hanze mwitabe numwe. Hello. Hello, sweetie. Oui, chérie, iyi imeze neza, sweetheart. Hi. None se man, ko nagutegereje amasaha wari wampaye, dore harenzeho iminota 10. Sha, nakubuze kabisa. Yawe, wahageze sha. Nanjye nyine nari ndimo ntunganya uturimo two mu rugo kugira ngo nze kuza nyine ibintu byose biri ku murongo, n'ababyeyi bataza kubona ko hari ikibazo cyasigaye mu rugo bakanserereza nyine ntashye. Ntacyo, niba wahageze nanjye ubwo ngubwo nasaga n'uturangije, reka mpite mbanguka ntagukerereza. Gira uze nkurebe, dore nta nubwo nari nkwerutse, ndanagukumbuye. Iyo urankumbuye sha, ntabwo wabyumva, njyewe noneho nkukumbuye kurushaho. Ntaribi, reka nzi. Ngo nyarutse, nyarutse, nyarutse. Sawa. We komeza uze, ndi hano ku irembo hano. Oh. Chéri, burya uzi kuririmba? Ego, uranyiteje ubwo duhuye, ujye uba wateguye indirimbo uri bundirimbe. Ahubwo se uzi ukuntu iyo ndirimbo bari bayimikiye? Gute? Nyine igihe amvumbure ko ndi mu rukundo nyine, yaje usanga ndimo ndayiririmba nambaye ekuteri, noneho akomanze sinamwumva, akomanga inshuro nyinshi. Ndangije rero aho mwumviye nyine akomanze cyane, asanga yankoreye iki? Byagenze ute? Yanonganye. Chéri, sinabikubwiye ibintu by'amakuteri sha. Nyine pe, ibintu yakoze ntabwo namufeka, nta n'umubyeyi kumwumvira muri ekuteri ntabwo biba sawa, maze nanjye iyo turi kumwe birambangamira. Ah, sawa nyine sha, ndaza kuzishugunya nyine pe, ntabwo nzongera kuzambara. Urakoze cyane. N'ubundi ukuntu nyine inama zawe nzumva, ariko kumva neza hanze biranezeza, ni ukuri birankomeza mu rukundo. Nta nubwo nzongera kujyana. Chéri, nkunda ukuntu twumvikana, ni ukuri ndishimye. Chéri, bazi ukuntu wese ndimo gutera ngo si uku kuko ndi muntu ki kuri wowe ku buryo nakubwira ngo utere neza ugahita uzimanza. Sawa sawa, nagiye kuri teri ndetse ndaje mubwire. Sawa. Muraho, amakuru yanyu? Nitwa Patrick, umukozi wa banki agashami k'inaha. Nifuzaga ko mwandangira ku murongo kandi ndayishimiye Samusoni. Ndayishimiye Samusoni ko ntawe tuzi muri karitsiye. Chéri, uramaze? Mama, amahoro se ariko? Ni amahoro. Ndashimye ni wa mugabo twavugaga atajya kujya kwa Maganza, wa mugabo bise Porofesi. Niba ruriya ndamuzi. Dore rero urakomeza nyine uva umuhanda, nugera uragenda mu kaboko k'ibumoso, uragenda ku nzu nyine, ku nzu y'agati y'inzu ya Mugongo ihari, ni aho ngaho. Ubwo ningera ahantu hari inzu ya Mugongo nkomeze umuhanda cyangwa ni akayira Ubu gakata? Urakomeza umuhanda nyine mu kaboko k'ibumoso. Gusa nyine ndakeka habayo umugore gusa, umugabo ngira ko kiraba. Okay, icy'ingenzi ni uko mbasha kuhamenya, ibindi nta kibazo. So reka ngende, nari nayobye, ubwo reka mpite ngenda. Ureba ukuntu nari yobye, kata dusubireyo. Muraho, muraho. Muraho neza. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Mumeze mute se? Turashima Imana. Ko tutabamenye, muri bande? Ya, nitwa Patrick, umukozi mushya wa banki agashami k'ina. Ya Samusoni arahari? Umukozi wa banki ari uw'amahoro? Bisa nkaho. Ntawe uhari, hashize iminsi adahari. Ya, ni umugore w'isezerano? Yego. Janine, rero iyi nzu yanyu iri muri imwe mu mitungo igomba gutezwa cyamunara mu gihe mutarishyura umwenda mubereyemo banki 2000. Wese kandi k'amafaranga twarimo 200,000 twaguze twayishyuye, kandi ko hashize imyaka 2 tuyishyuye, ayo mafaranga avuye twarishyuye, nta mafaranga turimo banki. Chéri, urakoze cyane, ni ukuri uzi ko uriho agati nkakunda. Chéri, karaniye kugapfundura, wamfashije. Ibaze bitunaniye turi babiri. N'ibyanga ariko ndashyiraho n'iryemewe. Nkunda ukuntu ukora ibintu uri kuraje. Sheri urakoze. Ngaho cyadusangira. Nawe urakoze. Ayo ndakwishyura. Ariko sheri nkusaba akantu, mbabarira ukanyemerera, sibyo? Mbabarira. Umpe amahirwe basi umwitire. Ni ubuhe buryo se? Nyine duhuze amazina basi. Izo mazina. Ibyo waba waratekereje hose. Nabyo natekereje. Nyine naratekereje ko izina ryawe Olivier n'iryanjye Jojo twayafata yombi tukayakuramo akazina kamwe, ariko nyine kaduhuza, ugahinduramo nyine, ugafata inyuguti zimwe zo ku izina ryawe n'izanjye nkeya ku byanjye, tukayihuza nyine tugakuramo izina rimwe kugira ngo tunabirangije. Mbaza ngo nakuyemo iriya wowe. Kwemereye. Olivier. Olivier. Neze ko nsetse ntabwo ari byo. Ah, shana ni cyiza tu. Olivier ni cyiza. Urabyemeye? Urabona se ndi kugukinisha? Igihe wasezeranye na banki mwarengeje ukwezi, murimo amafaranga angana na 4,600,000. Ayo nayo nzi kuko amafaranga twari turimo banki twarayishyuye, ntandi mafaranga rero turimo banki. Ikimenyetso cy'uko tuyarimo se ni ikihe? Ya burya umuntu hari igihe ndakubikubwira mu magambo utabyemera. Ubwo nabyumva kuko iryo deni ntaryo nzi, kandi n'umugabo wanjye ndakeka ntaryo arimo. Kandi mbikwereke, suzi gusoma se? Ndabizi cyane. Ndayambaje. Okay, isomere hano. Banki inguzanyo. Ndayambaje Samusoni uhawe inguzanyo ya 4,600,000, wowe namuhawe n'Imana Janine. Ntabwo mbyumva, aya mafaranga se yagujijwe ryari? Ntabwo mbyumva, sinabyemera. Se uyu ni we cyangwa se? Ntabwo nabyemera. Yewe umuntu w'abandi se abaye ikibaho? Yewe umuntu w'abandi se abaye iki? Ndapfuye, ndabigira nte? Ako se nk'aba nta bantu n'abana bana. Yewe ndabigira nte? Aracyarimo ako kanajya kubisa umutwe hasi we. Arapfuye we, arapfuye we. Umuntu w'abandi ndamugira nte? Se mama Ganzara. Mama Ga. Nabona wirukanka wagira ngo uri mu masiganwa y'imodoka na moto. Olivier nawe ntugakabye rwose. Ubwo wowe ukuntu ngenda urabona nanasiga n'igitogotogo. Inkoko se bitewe uko wagira ngo usigaye ucuruza inkoko. Inkoko se? Nese Olivier ubwo koko kumbwira ngo nacuruza inkoko urabona gishoro n'abangikuye aka kanya koko. Sinigeze kubacaho mbona mwarabonye akazi muri gukora hariya kwa porofesa. Mbona nawe akazi k'igihe. Reka reka. Ibibazo byo muhira se ubundi ugira ngo yewe biracyari umuti uzabimenya. Ibibazo byo mu rugo rwose ntabwo amafaranga wabona yabikemura ngo bishyure. Ahubwo ejo bundi twahuye n'umukozi wo kuri banki. Umukozi wo kuri banki nyine yamutangisha kwa porofesa. Rwose kwa porofesa? Umukozi wo muri banki yavuye mu biro araza kuri tere kubaza kwa porofesa. Cyane rwose. Gusa nyine namubajije ati ibyuya pe kumana. Sheri wawe se ameze ate? Sheri wanjye ameze neza. Ejo bundi twari turi kumwe. Nizere ko ya gahunda yo kuza kundeba mutayihinduye. Nzaza, ntabwo twabura kugusubiza. Si wumva, umva umusuhurize rwose, umubwire ati rwose mu maganza aragusuhuza. Ndamusuhuza, ahubwo nawe nsuhuriza abo mu rugo. Ndabasuhuza. Ngaho urabeho, reka njye kureba Ganza, namusize wenyine. Gerayo, gerayo. Sawa. Sawa. Aha nakumvise we. Wiki siko nta n'imikino. Nta mikino. Nakwakire we. Ikintu kingana gutya uzi kugura koko, ndakwemeye. Ikintu kingana gutya ese ubu kiguza angahe? Iki ni andi wamaye, ni ya mafaranga wampaye 500. Gashaka uri umuhanga cyane wo kugura, ndakwemeye pe. Cyane rwose, ejo bundi iyi ngiyi saba yituraga rwose. Iyi ngiyi tugomba kuyibyaza umusaruro. Cyane. Iterambere ryacu rigomba kuba ryiza. Cyane. N'imirire y'abantu. Reka nanayiziture nyirakura ijye mu nzu. Natangira imenyere urugo. Ajyaga numva bavuga ngo inkoko ngo bayikoza ku muryango ngo kugira ngo itazajya ijya kurera. Reka nanjye mbikore. Ujye utora utaha, ujye utora utaha hano iwanyu. Ibintu urimo ni ibiki? Ubu ntaho ikigiye kabaye. Ubwo ntaho izajya se? Reka reka reka, ntaho ikigiye rwose. Ishyire hano ibe imenyera urugo. Banze nyishyire hariya, ahubwo ibanze inarebe mu nzu yayo. Ayizaniye na kwa sondori. Mukanya ndagaha. Ahubwo ngwino nkubwire. Ganza rero, reka nkubwire. Nubwo nguzi inkoko wagira ute? Ni ukubita dukuramo ayacu. Ibintu byadogereye, byadogereye rwose. Byasubiye urudubi. Nteye ubwoba. Papaga tukwiye kugira ubwoba kuko muye n'akakano Olivier. Arambwira ngo professor bari ngo abakozi ba banki bari kumuhiga. Byaneye ikibazo. Byagenze bite se ubwo mwakagira imana? Uzi ko ya nkuru wa mufundi yambwiye ishobora kuba ariyo koko? Vuguta ahubwo nibyo. Nibyo rwose. Kuba ariyo rwose. Nibyo kuko ukuntu bari abantu bahise bakira vuba mu gihe gitoya kandi ari baje vuba naha. Ariko byose mbamo biterwa n'uriya mugabo. Ariko birababaje cyane. Uburaya bwe no kutumvikana hagati yabo. Ukuntu se sha afite umugore mwiza umukunda umwitonda. Byihorere. Afite umugore ugwa neza, uzi abantu batoroshye singiye kukubera. Ukora akazi. Nanjye ndabyemeye. Ubwo njye ikintu nabonye ni kimwe. Kugira amafaranga nta mana. Ni ukuri pe, byose ni zero. Reba amafaranga bari bafite. Ariko se heruka mu muryango w'urusengero. Dore rero buriya. Ubundi iyi ngiyi ni intangiriro y'ubukene kandi abantu bari bake. Niho handi bavuga ngo umuntu aheruka ububi we. Siko ariko bituruka. Tuzarya duke twacu twineza turimo Imana. Nitubona byinshi tuzabibona, nitubona bike ahubwo niyo mpamvu ejo mu gitondo tugomba kuzajya mu misa ya mbere, twava mu misa tukaza tugakomeza ibindi, ariko twavuye gukiranuka n'Imana. Tugomba gushimira Imana kuko ibyo dufite byose niyo ibitugezaho. Itsinda tuzarijyamo rwose tuvuye mu misa. Nibyo byiza. Rwose ngize ikibazo nta mudamu afite noneho arabyifata nabi. Nukuri nanjye birambabaje cyane. Umuntu ufite umugore mwiza witonda kuriya umwubaha ukeye ukora akazi neza yarangiza rwose urugo ararushenye buriya kabaye. Ntabwo nabyemera. Yewe umuntu w'abandi se abaye ikibaho. Umuntu w'abandi se abaye iki? Ako se nk'aba nta bantu n'abana. Haracyarimo ako kantu gakubise umutwe hasi we. Inama nyinshi twarazigirwaga, ibimenyetso nabyo nkabibona, wenda ngakoma koma mvuga ko ejo ho hazaza n'impinduka. None singishoboye kwihangana, nagusaba kwerekeza aho waje uturuka, iki nicyo cyemezo haya none uwo wagenda.